Ibihe byiza kuri mwe nshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Ni imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Nge ndi inkomarume yanyu, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Rekanze mbacira umugani, babambuza umugani, nuzavika umugani, azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse kumanga, umuyagura bwarurira, uruvuru ruravugiriza, agaca karacuranga, nyiramusambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho. Mwigire hino rero mbacira umugani wa Nyangufi n'abakurube. Umugabo yari afite umugore, maze babyarana abana barindwi b'abahungu. Uw'imfura yari ageze nko mu kigero cy'imyaka 10. Umwuga w'uwo mugabo wari ukwasa inkwi, akazigurisha, akabona udufaranga two kumutunga we n'abiwe bose. Bari abakene cyane, bagahora bafite umutima uhagaze, kuko batashoboraga kubona igitunga abo bana uko ari barindwi, kandi nta n'umwe wari ugejeje igihe cyo kwirwanaho. Icyarushagaho kubatera agahinda ni uko uwo mwana wabo w'umuhererezi yahoraga abatera impungenge, ntagire ikintu kimushimisha, agahora yigunze kandi ntavuge. Iyo yakoraga igikorwa cyiza giturutse ku mutima mwiza yari yarivukaniye, we yibwiraga ko akoze ikintu kidatunganye. Yari mugufi cyane ku buryo yavutse areshya n'urutoki rw'igikumwe, maze bakurizaho kumwita Nyangufi. Uwo mwana bari baramwishyize mu mutwe bose, ikibi cyose gikozwe muri urwo rugo akaba ari we cyitirirwa, nyamara ariko niwe warushaga bakuru be ubwenge n'ubwitonzi ndetse no guteganya. Ntiyarashamadutse, yavugaga make ariko akumva menshi. Bukeye amapfa aratera, inzara irabiyogoza rwose muri icyo gihugu. Murumva namwe umuntu wari ufite abana barindwi ko yari akomerewe cyane. Kubahahira ntibyari bimworoheye, ariko akomeza kugerageza. Ageze aho abura ibibahaza kubera igiciro cyari cyazamutse muri icyo gihe bitewe n'inzara yari yaraje ari kirimbuzi. Umugabo amaze gushoberwa yigira inama yo guta abo bana mu ishyamba. Inama amaze kuyuzuza ntiyayihisha umugore we, ahubwo ayihisha abana be. Mu ijoro araye ari bujye guta abo bana muri rya shyamba, umugabo akangura umugore we kugira ngo amugire inama yungutse ku kibazo bari bamaze iminsi bibaza cyerekeye uko bakwiye gutunga abo bana. Ubwo ariko abana bari baryamye kare, umugore amaze gukanguka, umugabo amubwira n'agahinda kanini atumva, rero umugore wanjye, urabona neza ko tutagishoboye gutunga bariya bana, none niyemeje ko ejo nzajya kubata muri rya shyamba njya nasa mw'inkwi, bazagenda baribwe n'inyamaswa aho kugira ngo nzabone inzara ibanyicira mu maso. Ibyo bizatworohera cyane, kuko mu gihe bazaba bahugiye mu guhambira inkwi tuzabihisha, maze tugahindukira bataturebe. Ntimuyobewe rero impuhwe z'ababyeyi. Umugore yamaze kumva ayo magambo, maze akubitwa n'inkuba, asubiza umugabo we ati, ubwo se ibyo uvuze ni ibikuvuye ku mutima cyangwa hari ukundi wabaye? Nta n'isoni biguteye? Ibyo bisubiza aho bikuye. Wowe se kuri mukuru, hari aho wabibonye? Ni wowe ugiye kuzaba nyamuhamba ababona? Umugabo aho kugira ngo yumve neza igisubizo cya kibyeyi umugore amuhaye, atangira kumutwama avuga, atumva nawe ubwenge bw'abagore. Ubwo se abo bana urabona tuzabatungisha iki? Njyewe nta kundi natekereje byarangiye, ndetse
byuka witegure nawe kuko tujyana, singiye kuzabona abana banjye bapfa urw'agashinyaguro. Umugabo akomeza kumvisha umugore we ko badashobora kubona icyatunga abo bana, ariko biba iby'ubusa. Umugore yari umutindi nyakujya, ariko umutima we wakibyeyi ntutume yemera kwijugunyira ibibondo. Umugore akomeza kwiyumvira, atekereza ukuntu inzara izamwicira abana mu maso, atekereje agahinda bizamutera, nawe yemera igitekerezo cy'umugabo we. Nuko araryama, ariko amarira amuzenga mu maso. Ubwo ariko nyangufi iby'ababyeyi be barimo yari yabimenye kare. Yari umwana uz'ubwenge butangaje, kandi ntiyagiraga ikintu na kimwe kimutera ubwoba. Yamaze kumvira ku buriri bwe ibyose avugana na nyina, abyuka buhoro maze ajya munsi y'intebe se yakundaga kwicaraho kugira ngo ashobore kumva ibyo avuga. Yamaze kubyumva neza asubira ku buriri, ariko ntiyarushya agoheka, ahubwo araratekereza uko agomba kubigenza kugira ngo we n'abakuru be bazashobore kwikura muri iryo shyamba. Mu museso wa kare abyuka ajya ku nkombe y'umugezi wari hafi y'iwabo, atoragura utubuye twera atwuzuza umufuka we, maze agaruka imuhira. Ntibyatinze buba burakeye neza, nuko wa mugabo abyutse umugore we n'abana, ariko akaba yanogeje umugambi wo kubabwira ko noneho bari bumuherekeze bakajyana kumutwaza inkwi mu ishyamba. Nuko arabyuka nabo barabyuka, arababwira ati uyu munsi muramperekeza na nyoko kugira ngo muntwaze inkwi. Umwe arazana izo ashoboye, hanyuma tuzishyire hamwe, hanyuma tuzigurishe amafaranga, noneho ahari yaba menshi tukayahahisha ibidutunga nibura icyumweru. Abana babyumvise bishimira kujya kureba aho hantu hakure bari kumwe n'ababyeyi babo. Nuko bahera ko baboneza iyishyamba, ariko nyangufi yirinda kugira icyo abwira bakuru be mu byo yari yumvise. Nuko basisira muri rya shyamba. Iryo shyamba ryari inzitane ku buryo nta muntu washoboraga kubona undi iyo yabaga amusizeho intambwe nk'icumi. Ariko nyina w'ababana we yasaga n'uwaciye, kuko yari azi ibigiye kubabaho kandi adashoboye kubakiza cyangwa se ngo baburire. Binjira mu ishyamba, nibwo nyangufi yatangiye kugenda anagatwatubuye ahose abanyujije, barinda kugera mu ishyamba rwagati. Se atangira gutema ibiti no kubisatura, yereka abana hirya ye gato aho barunda imyasi. Nuko abana batangira gutunda inkwi bazirunda no gushaka imigozi yo kuzihambira. Uko bazitunda bazihambira, niko se na nyina bakomezaga gucengera mu ishyamba hirya kugira ngo babone uburyo bwo kubibeta no gusubira imuhira. Abana bakomeza kurunda inkwi no kuzihambira. Bageze aho baza gukebuka aho ababyeyi babo bari, ntibagira n'umwe babona. Nuko batangira guhamagara se na nyina bataka cyane ngo bitabwe nande. Abana batangira kugira ubwoba bwinshi, bakeka ko inyamaswa zaba zabaririye ababyeyi none nabo zikaba zigiye kubarya. Bari bihebye basigaye mu kangaratete. Nyangufi arabihorera, bakomeza gusakuza barira kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira, kandi akabazi neza ibyo ababyeyi babo bamaze kubakorera. Bigeze aho abwira bakuru be abahumuriza ati bavandimwe mwigire ubwoba, data na mama badusize hano baritahira, ariko nimuhumure ndabageze imuhira munkurikire gusa. Nuko abajya imbere bakurikira hahandi yagiye anaga utubuye, bagiye kubona babona abageze imuhira. Bakuru be baratangara,
bakavuga bamushimagiza baturakagabosha naho we kubera ko yitonda cyane kandi akamenya kwiyoroshya mbese ntashaki kumenya kwaza ubwenge arababwira ati singiye ahubwo namahirwe tugize abivuga amwenyura abana ntibahereye ko binjira mu nzu bahagumye ku muryango bagumya bumva ibyo ababyeyi bavuga ubwo umugabo n'umugore we bakigira mu rugo umuntu ukomeye kuri uwo musozi yari yabishyuye amafaranga yarabamazemo igihe kirekire uwo mwenda ntibari bakiwutekereza bari barakuye y'amaso ayo mafaranga ntiyarabakijije ariko bamaze kuyabona baranezerwa kuko inzara yari imaze kubarembye ako kanya nyamugabo yohereza umugore we kugura inyama kubera ko bari bamaze igihe kinini batarya umugore agura inyama nyinshi ku buryo abantu babiri batashoboraga kuzirya ngo bazimare Ginyota ntindi igufunguza utari bumare nuko umugore arateka amaze guhisha bararya birabasegeka nuko inyama zose zisigariraho dore ko udaheruka kurya niyabibonye atabishobora bamaze kwegura amabondo wa mugore aravuga ati ba bana bacu iyo babaha baba bariye izi nyama zose zisigaye kandi zari kubahaza ndetse zikanasigara mbese nk'ubu aba banyagwa bari hehe yewe uwapfa kunyereka nyangufi nuko yungamo abwira umugabo ati sinakubwiye ko tuzicuza hanyuma nk'ubu aba bana bamerewe bate muri rya shyamba uzi kuri inyamaswa muzindi wowe watinyutse kujugunya urubyaro rwawe kariya kageni ese nk'ubu niba bakiriho baratuvuga iki rero nange ngo bakiriho naruha mama naruha nuko wa mugabo ntiyaba agishoboye kwihanganira ayo magambo y'umugore kuko yakomezaga kumuhamya icyaha ngo niwe washatse kubata abana babo mu ishyamba niko kumubwira amucyaha ati niwongera kuvuga ayo magambo ndagukubita umugore akomeza kurira cyane ahamagara abana avuga atabana banje we abana banje we abana banje ageza aho sinzi uko yaje kuvuga cyane atabana banje bari he we abana uko bakabaye ku muryango bavugira icyarimwe baterega turi hano Nuko nyina ashiduka ubwo yiruka afite ubwuzu bwinshi agana ku muryango maze ahera ko akingura akimara kubabona abahoberera icyarimwe ababwira ati mbega ukuntu nishimiye kongera kubabona ndabibona murananiwe cyane kandi inzara yabishe abwira nyangufi ati mbega umusatsi wawe nuko wahindutse ngwino ngusokoze amaze kuwusokoza ahamagara abana maze bararya banezerewe ariko se yari yabuze ahantu yakwirwa hashize akanya yikura mu isoni ati mwari mwagiye hehe mwabigoryimwe mubonye igihe twabashakiye tukababura tukarinda twiyizira twibwira ngo mwatashye abana bacisha make bakomeza kurya bafite umunezero maze batangira kubatekerereza ukuntu bagize ubwoba basigaye mu ishyamba bonyine icyaje kuba kibi nuko ibyo byishimo byashiranye na ya mafaranga ntibyateye kabiri amafaranga amaze gushira ababyeyi bongeye guta abana babo mu ishyamba ariko noneho muryakure cyane ababyeyi bakomeje kwibaza ukuntu bazagenza abo bana birabashobera bukeye bigira inama yo kongera kubata mu ishyamba ariko noneho ishyamba ry'ingati iyo nama bayijyaga bibwira ko nta muntu ubumva nyamara nyangufi byose yarabyumvaga amaze kumva ubwo bugambanyi aribwira ati Imana yankijije urwa mbere izankiza n'urwa kabiri
nuko aryama ataryamye. Mu museso wa kare azinduka ajya gushaka twatubuye. Ageze ku rugi asanga ruradadiye abura uko abigenza arahindukira. Ntibyatinda umugabo abyutse umugore n'abana ngo bajye gushaka inkwi. Asa n'uwihanangiriza abana ati muramenye ntimwongere kwigira indangare nk'ubushize. Abana barabyuka barihumura barangije nyina abahagatsima ko kwica isari. Nyangufi ake ntiyakarya ahubwo aratekereza ati ubwo mbuze twatubuye uwakoresha uyu mutsima nkagenda nkumanyurira mu nzira data ari butunyuzemo byazatuma dushobora kugaruka. Nuko awushyira mu gafuka ke maze arinumira. Ubwo ababyeyi nabo baba bamaze kwitegura bashyira nzira baragenda, ariko noneho banyura indi nzira. Bakigera mu ishyamba Nyangufi afata umutsima we atangira kugenda awumanyurira mu nzira se abanyujijemo. Barinda barigera rwagati hahandi se yashakaga kubajugunya. Bamaze kurigeramo ababyeyi baza kurabukwa akarari k'ahantu hicokori. Sinzi uko bongeye kureba kubana kujisho maze bicoka muri ka karari bisubirira imuhira. Abana basigara muri rya shyamba. Abana babuza ababyeyi babo bagira ubwoba cyane kubera ko bari basigaye bonyine muri iryo shyamba. Nyangufi wari ko ntibyamukuye umutima kubera ko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira. Nuko abwira bakuru be ati nimuhumure munkurikire gusa ndabereka inzira igere imuhira. Nuko abajya imbere yizeye kuyoborwa na wa mutsima yagiye anaga, ariko ntakamenye ko inyoni zawiririye. Amara umwanya ashaka aho yagiye awunaga ariko arahabura. Nawe atangira kugira ubwoba ariko abihisha bakuru be. Bazerera iryo shyamba ryose. Uko bagenda bakarushaho kuyoba no kuryinjiramo. Igicuku kimaze kuniha haza umuyaga batigeze bumva aho bavukiye. Noneho kubera umwijima barushaho gukuka umutima. Inyamaswa zabikangaga zikagenda zinyuranamo nabo hirya no hino. Bakumva inkubi y'umuyaga bakagira ngo ni impyisi zihuma zije kubarya. Ubwoba burabica noneho ntibaba bagitinyuka kuvuga. Ntibyatinda imvura iragwa imbeho irabica intoki zihinduka ibinya. Inkuba zirakubita abana bagwa igihumure batambuka bakagwirirana mu byondo. Bajya kubona bakabona bagarutse aho bavuye mbega kaga. Nuko Nyangufi aribaza asanga bakora ubusa. Niko kurira igiti agira ngo barebe ko hari icyo yarabukwa imusozi. Ageze mu bushorishori bwacyo areba hirya no hino maze arabukwa urumuri runyenyeretsa hakurya y'iryo shyamba. Aherako aramanuka maze ageze hasi rwa rumuri ntiyongera kurubona. Biramubabaza cyane yumva bimuciye intege. Umuhungu muzima ajya imbere bapfa kugenda. Hashize umwanya babona basohotse mu ishyamba hafi ya rwa rumuri. Nuko bakomeza kuyobagurika barugana kugeza igihe bagereye ku nzu rwarimo. Iyo nzu ikaba ari igisimba cyitwa Nyamuryabana, ariko umugore wacyo akaba umuntu. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arikiriza arasohoka agira ngo arebe abo bantu baje icyo gihe. Asanga na abana beza. Nyangufi amutekerereza ibyago bahuriye nabyo mu ishyamba. Arangiza avuga ati none twabasabaga icumbi ejo tugataha. Umugore arebye utwo twana ukuntu ari twiza
akubitiyeho nuko umugabo we atunzwe no kurya inyama z'abana nkabo. Abasubiza afite agahinda ati, se bana banjye, nanone mwazanywe n'iki hano? Ubu se ndabaraza hehe? Kuri urugo ari urw'igisimba kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe. Nyangufi aramusubiza ati, nanone ni hahandi nutaducumbikira impyisi ziraturya, ikiruta nuko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba, cyangwa se umudusabira imbabazi ahari ntiyaturya. Nuko mukanya murya abana agira impuhwe nyinshi, acumbikira abo bana yibwira ati, ubwo dufite inzu nini ndabahisha kugera mu gitondo cya cyago ntikiri bubimenye. Ubwo umugabo yari ataratahuka, nuko umugore ajyana abana mu nzu abereka aho iziko riri, barota imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritazeho intama yose yari ibikiwe nyamurya abana aho ari butahukire. Abana barangije kota bumva ikintu gikubise urugi kigira nka gatatu, ni nyamurya abana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha abana munsi y'igitanda maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamurya abana akigera mu nzu abaza niba ibiryo byahiye kandi niba inzoga yari itaze bayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza, umugore amuzanira ya ntama, ariko nyamurya abana bimwanga mu nda, akomeza kurehareha hirya no hino. Bigeze aho abaza umugore ati, ariko wa mugore we, ko hano hanukuru bisibisi? Umugore aramusubiza ati, ahari ni akanyana amaze gukuraho uruhu. Hashize akanya gato nyamurya abana yongera kubwira umugore we ati, hano hagomba kuba hari inyama mbisi. Ubwo ariko ijisho yendaga kuri mutoboza yungamo ati, kandi hano haranuka uruntu runtu. Ayo magambo ayavuga ahaguruka agenda aboneza kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda asanga abana bihishe munsi yacyo maze ariyamira ati, nkwice kandi nkurye rutarara inyama y'umwana w'umuntu. Abwira umugore we ati, ntureba ko washakaga kunchuka wa mugore we w'ikivume? Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira nuko ushaje kandi naramenyereye kwitungirwa n'inyama z'abana bo baba bagifite umubiri w'itoto. Ubu rero ngize amahirwe cyane kuko hari abashyitsi bagombaga kungenderera muri iyi minsi, none nkaba mboye inyama nziza zo kubazimanira ntavunitse. Umugore abuze uko agira ati, n'ubundi narimba kubikiye ngo umwe uzamurye ejo, abandi tuzabazimanira abashyitsi. Nuko nyamurya abana agenda ashikanuza umwe umwe munsi y'igitanda maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi maze bapfukamira icyarimwe kugira ngo bamusabe imbabazi, ariko bibi by'ubusa kuko yari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, ahubwo yakomezaga kubacengeza mu ibyiso bye bimeze nk'ibishirira yenda gusuma ngo bamire bunguri. Bigeze aho aza kubwira umugore we ati, mba ndiyemo umwe nonaha, nuko naba niyangirije iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufa utagira ukusa. Ntawe uzawuvirira ye, nyamurya abana yikanashya ajya hirya abaka igikota cye aragityaza, arangije afata n'igihoro cye aragikubira. Ubwo ba bana barareba ariko babuze aho barigitira, ubwo afata cya gikota cye agiye kukidudubiza umwe muri bo, umugore agifatira inyuma amucyaha aramubwira ati, ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ubwo ntiwakwihangana ngo turyame, kw'ejo uzaba ufite igihe gihagije, havi bareke uzabice ejo umaze kuruhuka. Umugabo
aramutwama ati cicekaho wa mugore we muzi ko nindara mbishe ejo aribwo inyama zizaryoha kandi zikoroha umugore atari kwiyo sinda nini nindogano ubona kwizi inyama zose ziraha ejo uzaba wazimaze dore hari inyana yose intame byiri n'uruhande rw'ingurube ibyo byose ejo bizaba byashize umugabo ati ni koko noneho bazane ubagaburire batavaho bananuka tukazabura inyama nziza maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza umugore yumva ibi neza neza byuzuye umutima ahera ko azanira abana ibiryo ariko ntibashoboye kubirya kuko bari bakutse umutima naho nyamurya abana yisubirira ku kibindi cye ibyishimo byamusaze kuko yaramaze kubona ikizamunezeza we n'abashyitsi be ikirura kiranywa karahava intere y'umusinzi yegwiraho umugore ahirikira ku buriri nyamurya abana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato kandi bakaba beza cyane bari imishishe rwose kandi nta mugayo kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nkase ariko bari bafite amaso matoya y'ikijuju kandi yibumba bumbye izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane bari bataramenya iby'ubugome ariko wabonaga bari mu nzira zabyo kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakabanyunyuza amaraso igihe nyangufi n'abakuru be bazaga gusaba icumbi abo bakobwa banyamurya abana bari babaryamishije kare kandi bose bari ku gitanda kimwe kinini buri mwana yaratamirije ikamba rya zahabu mu mutwe muri icyo cyumba harimo igitanda kingana n'icyabo bakobwa bari baryamyeho maze wa mugore abari cyo aryamishaho abo bahungu maze ajya kuryama nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa banyamurya abana bari batamirije aho bari baryamye aho ku gitanda yamaze kubona nyina wabo bana amaze gusohoka atangira kwibuka amagambo cyakirura cyahoze kimubwira kitararyama no gutekereza uburyo yakwirwanaho akarokora bakuru be araturama bishyira kera bigeze aho aza kwibaza ati none cyacyago cyaza kwicuza impamvu yatumye kitatwica nimugoroba maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku yewe have mfe gukora iyo bwabaga nyangufi ahengera igicuku kinishye bose bamaze gusinzira abyuka buhoro afata utugofero twa bakuru be nake agenda yomboka no ku gitanda cya babakobwa banyamurya abana abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero arahindukira ya makamba ayatamiriza bakuru be nawe yitamiriza irindi ibyo yabikoraga agira ngo nyamurya abana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro aze kwitiranya abakobwa n'abahungu nyangufi arangije araryama asigara ategereje uko biza kugenda uko yabikenze reka bizabe byo koko byamaze kugira mu gicuku gishyira inkoko nyamurya abana arakanguka atangira kwicuza icyatumye araranya umurimo yashoboraga gukora uwo munsi niko guhubuka ku buriri afata cya gikota cye ati have nge gusura twatwo ntazi kwica umwe kandi byantinze ikiruta nuko nabicira icyarimwe ngahera ku wa mbere kageza ku wa nyuma nkatishiye inkota yanjye mutantetereza nuko aboneza mu cyumba cya babakobwa be ariko akagenda akabakaba kuko hatabonaga maze ahumira kuri babahungu uko bagasinziriye uretse nyangufi kubera ubwoba yari afite kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica nyamurya abana akorakuye ku mitwe yabo asanga hari ya makamba ya zahabu niko kuvuga
ati narindi koze yewe ejo naranyoye koko arakomeza ageze kuri baba kobwa be akorakora ku mitwe yabo asanga bambaye utugofero twa baba hungu niko kwirya icyara ati bwa busa ngubu hano kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utaruyo burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi n'ubupfu kandi ngutinda mu nturo ukahamburirwa cyanya kwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwirije ishyano kirarikora cyadukira ba bakobwa bacyo kibaciramo kabiri icyarimwe kihekura kizi ngo ni bene muntu kishe kubera uwo murimo kimaze gukora gisubira kuburira kishimye cyane kiraryama kirasinzira nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona akangura abakuru be arababwira ati nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwamo cyono nimwambare vuba maze munkurikire ubwo ariko bari bataramenye ibyabaye kuko nyangufi yabibatekerereje bageze mu nzira bahunga basohotse buhoro buhoro bageze ku rugo bararusimbuka bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya aho nyamurya abana akangukiye acenga umugore we ati byukuje kwambika bwabwo ntazi bwejo nimugoroba umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo aho yabereye akeka ko amubwira kujya kwambika babana koko naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza ubgahera ko abyuka ageze aho abakobwa be bari baryamye akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso niko kuvugana gahinda kenshi n'umubabaro ati cyampekuye cyokagwa kugasi narinzi ko inda yacyo izarikora ako kanya tumutwe asa n'ufashwe n'ibisazi yikubita hasi araraba asa n'uwaciye rwose nyamurya abana aho yasigaye aza gutekereza ati reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire aho nyamurya abana yari ashyize mu gaciro kuko n'ubundi bene iyo mirimo itagenewe abagore nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubita amaso intumbi za ba bakobwa be n'umugore we wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso na warumirwa ipfunwe riramwica abura icyo avuga nuko yifata ku munwa ariyumvira bigeze aho aravuga ati naraye ndikoze ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda barabeshya kireka nihoreye kandi si kera ni muri aka kanya ahera ko asukira umugore w'amazi akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura amaze guhembuka aramubwira ati ndangira vuba aho zankweto zanjye karira maguru ziherereye nje gufata babagome batumye nihekura zari inkweto z'ubugeni nyamurya abana yateraga intambwe imwe gusa azambaye akabagenze nka kilometero 30 icyakurikiye akagifata bidateye kabiri nuko akurikira babana yiruka cyane arenga imisozi asingira indi ataramenya karere barengeyemo bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo ubwo ariko bakaba babura kanya gato ngo bagere iwabo babana ngo bakebuke inyuma babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye kirukaga gitera ibitambwe birebire kigasimbuka imisozi n'imisozi mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu sinzi uko nyangufi yarabutswe isenga maze ayicokamo n'abakuru be nyamurya abana aza kugera kuri yasenga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi kuko yari yavuye muhira atariye nuko ayicara hejuru ngo aruhuke bigeze aho araryama ariko atazi ko babana barimo kubera umunaniro yari afite asinziriraho ndetse aragona cyane babana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi mbese bibabera nk'igihe nyamurya abana yari abari hejuru
afashe rwa rukota rwe agiye kubasogota. Nyangufu ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro agira ngo arebe icyo kintu. Asanga ni cyakirura cyahasinziriye. Nuko asubira inyuma ubwo maze abwira abakuru be ati cyakinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru. None ni muhunge vuba mujye muhira, dore ni hafi murigezayo. Njyewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahiriza ababyeyi mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ndaje aka kanya. Bakuru be bemera iyo nama basohoka muri yasenga buhoro berekeza imuhira. Bakimara kugenda, Nyangufi aromboka yegeranya murya abana, afata cya gikota arakimududubiza intumba yigarikaho. Nuko afata bya bikweto arabyambara, nubwo byari binini bwose bimuruta. Yamaze kubishyira mu turenge twe asanga ni inkweto zimukwiriye rwose, wagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe akabagenze kilometero 30. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajye iwabo arakimirana, aboneza iyo kwa nyamuryabana. Agezeyo asanga mu kanyamuryabana iruhande rwa za ntumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati ntabyo umugabo wawe musize mu mazi abira. Sizabajura bamaze kumufata kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze gufata inkota bagiye kuyimutikura, nibwo ndabutswe maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati genda umbwirire abiwanjye bakumpereza habu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabonye umubare banciye. Aranyihanangiriza ati nawe uri umugabo ukora uko ushoboye, kandi ntiwirirwe nkiriwe mvuga menshi, urareba nawe aho nsize ahangaha. Niko kumiza inkweto ze kugira ngo nkugireho vuba kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye nshyira nzira dore amaguru naye. Umugore akuka umutima maze atangira kwivugira afite agahinda kenshi ati iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma. Nabuze abana banjye none n'umugabo ndamubuze. Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi niyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yamucumbikiraga hari nijoro cyane ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko mukanya murya abana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamurya abana yari akize koko. Umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku ye maze arikorera, aboneza ajye iwabo. Umugore asigara yibwira ati nibigende aho kubura umugabo wanjye nkuko nabuze abana banjye amanzaganye. Nyangufi ahingutse iwabo bamwakirana ibyishimo byinshi, nuko abashyikiriza umunyago yaratahanye maze yashira icyumweru kizima ababyeyi be n'abakuru be bari mu minsi mikuru y'ibyishimo bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango watyo. Nyangufi yarazi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira avuye kwa nyamurya abana aratekereza ati ibi bintu mbitunze njyenyine cyangwa se bikiharirwa n'umuryango wanjye gusa naba mpemutse cyane. Nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yatugiriye. Imana yanga ya rwose n'abantu bakanyita umuhemu. Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane itatu. Amwe ayabika ahantu hiherereye, ayandi ayaguramo amasamba abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora nta ubimubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe bakajya bamubura ntibamenye aho yagiye, naho ari muri ya masambu arubakisha amazu.
ari nako ahingisha mu imyaka y'amoko yose byose bimaze gutungana ashaka inzoga ajya kureba mukanya muryo abana agezeyo asanga yaramerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi yaragize gupfusha urwa wenyine akagira no gupfakarira muri iryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa z'amoko yose asigaye atakigira kivurira yari asigaye yicuza icyamuteye kwemera gushaka mu nyamaswa yifuza icyahamukura kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi na gato. Yabaye akimubona aribwira atubanza uyu yaba uwo mu muryango wanjye, waba waramenye ibyago nagize none akaba aje kundeba, byose bimubera urujijo ko yari yaravuye wabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza nuko amutekerereza ibyamubayeho byose na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye. Aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we no kubyo yaratunze ati byose nabigiriye kugira ngo nihimure cya gisimba nyamurya abana mbone nuko nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba maze nkagusubiza mu bantu. Nyangufi arakomeza ati burya nabonye uko umerewe, nibuka ya magambo ya cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho, niko gukora uko nshoboye kose kugira ngo ngukize. Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu ari byo byamuteye kugira ibyo byago byose. Agiye kurangiza ati none ikinzanye hano mubyeyi nuko gusura ngusaba n'imbabazi kuko ibyakubayeho byose ari njyewe byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe n'abakuru banjye. Nubwo ndashobora kukwibagiza umubabaro ufite, ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze kukwereka ko utasigaye wenyine. Muri ako kanya amuhereza imyambaro atakiriye imyambaro umubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo kwikinga. Nuko mu kanya murya abana yakirana ubwuzu iyo myambaro maze amara umwanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abonye umugira neza nk'uwo, kandi nta n'undi wari warajeho kuvaho yagiriye ibyo byago byose. Ubwo Nyangufi yungamo ati ikindi kikwereka ko utari wenyine nuko ntari bugusige muri iri shyamba, ndashaka kukujyana iwacu nkakwereka ababyeyi banjye nkagusaba ko mwakwibanira maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu. Umugore abanza gushidikanya yibwira ati uyu muntu waje ari simusiga atawo ntashaka kumbera nka mbere, umva ko ari we wanyiciye umugabo agakubitiraho no kuntwara imari yari kuzamfasha muri aka kaga. Mana yanjye se nanjye arashaka kunyica? Akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiye kubigenza. Ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwinginga amubwira ko nta kindi ashaka kitari ukuzamugirira akamaro. Aho bigeze umugore aza kwibaza asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi, niko kubwira Nyangufi ati ho gitugende mwana wanjye numpinduka uzamfata uko ushaka n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira. Nyangufi aramusubiza ati humura rwose ntacyo uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho kandi ari wowe watumye ndusimbuka. Nuko bafata inzira Nyangufi ajya imbere baragenda no kwasi. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati uyu nguyu mugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti mukazatandukanywa n'urupfu gusa. Abwira na bakuru be ati uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye. Ahera ko abwira ababyeyi be na mukanya murya abana ati nimuze njye kubereka aho mukwiye kuba heza. Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubatsemo
n'imyaka yose yahingishijemo abahana ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambi imwe, mukanya muryabana nawe ajya mu yindi. Nuko bose barishima baranezerwa kandi babana kivandimwe n'Imana ibaha kumererwa neza. Sije wahera hahera umugani.